Kunze muramanutse mu cyiciro cya kabiri. Abona reaction iyi. Bo icya mbere reka manze bashimira umwanya mwamuduhaye nk'uko nyine no kubaka umupira niko wubakwa abamo gutsinda no gutsindwa. Reaction rero tugiye kwicara kugira ngo turebe icyo ikipe mu cyiciro cya kabiri igombwa no kugira ngo tumenye objectives zigiye gukurikiraho niba rwita tuzamuka cyangwa se ari ukubaka ikipe gahoro gahoro. Rero twagerageje gukora shampiyona y'uyu mwaka, wenda tudafite intege nyinshi ikipe igenda ikorera muri shampiyona, byanze ku munota wa nyuma nta kundi. Ushobora kuvuga ati hari icyo kwicuza. Yari shampiyona ndende, twe mwagiye mustaraguringa, mutoza murahindura muzana undi, munavuga ko byapfiriye. Bo ntacyo twakwicuza tugereranyije n'ikipe twari dufite. Ikipe twari dufite twatangiranye ikipe itari idacyaye cyane. Ikindi twapfiriye muri recruitment tukitangira shampiyona, ubwo twakoze recruitment, hakozwe recruitment 14 twaba tugiye kuza. Dusanga rero muri recruitment zakozwe 14, abakinnyi 14 yakinagamo abakinnyi batarenze batatu. Ni ukuvuga ko batandatu twabirukanye muri roturu, ni ukubahagarika kwanze tubuzura amasezerera. Barindwi nabo basigaye bari abajiniyoro. Rero ikindi wenda navuga gutangira shampiyona ubwo twatangiye dukerewe, noneho urumva na recruitment zakozwe tuba dusigaranye imyanya ibiri gusa muri roturu ariyo twakozemo mo abakinnyi turabazana. Mbese ubwo ni ibintu, nibyo bintu bibiri gusa twavuga. Icya mbere ni recruitment, ikindi ni ukugira umubare mutoya dusigarana tugiye kuza muri roturu. Nk'ibyo ngibyo. Perezida, mwazamutse 2021 niyo shampiyona yanyu ya mbere mu shampiyona, cyangwa se igihe cyose mumaze mu cyiciro cya mbere ntimwigeze mukinira mu rugo. Ni imyaka wenda navuga ngo itatu wasobanutse ku ikipe ya Rutsiro mu cyiciro cya mbere. Icyo nacyo twakivugaho, ariko intego yacu kubera ko ari ikipe yacu yari mobilisation y'abaturage, nubwo wenda itari mu rugo, twagiye dufashwa n'itangazamakuru cyane ko abanyarutsiro bazi ikipe yabo ko ihari. Ubwo rero nuvuga ko nabyo birimo mu byatubangamiye, kubera ko urumva ari mu bushobozi bwo kwakira amakipe, ubushobozi tuvana ku masitade nabo bwari nkene. Ikindi nanone imbaraga z'umufana nazo ntabwo twazibonye nk'uko byakagombye. Rero imyaka itatu yarishize nyine ikipe iri mu cyiciro cya mbere, ubu ngubu tuvuga ko ikipe imanutse, birumvikana. Ubwo rero tugiye kugerageza turebe ikintu gishya. Muza mu cyiciro kabiri muzagikina mufite iyo objective, ugaruka tujya tubona amakipe y'uturere amanuka, imbaraga ze zashyizwemo zikagabanyuka. Wakwizeza icyo abanyarutsiro? Navuga ko ubu ngubu icyo twakwizeza ni uko n'ubundi ikipe yazamutse mu cyiciro cya mbere, ubuyobozi buyishyigikiye kuzamuka mu cyiciro cya mbere. Navuga ko rero nta yindi objective uretse kugaruka, kuko n'ubundi tumanutse tutashaka kumanuka. Byumvikana rero icyahinduka ahubwo ni ukumenya ngo tugiye kumanukana abahe bakinnyi, tuzazamukana abahe, tugiye gukora igishoboka cyose kugira ngo tugaruke vuba vuba. Umutoza yaragifite amasezerano cyangwa yararangiye? Umutoza yaragifite amasezerano, buriya tuzaganira nawe n'ibintu aba ngombwa tumubwire, kuko ni umutoza twishimiye kumanuka nawe, ntabwo byishimiye, birumvikana. Tugiye gukora igishoboka rero turebe ko twakorana proje nabyo, kandi byanze n'undi twashaka nawe twakorana proje bituma tugakora. Urakoze cyane.